Nshuti bavandimwe, turabaramukije ngo mwaramutse, abandi mwiriwe, bikurikiranye n'aho buri wese ari. Kandi tubifurije kugira amahoro y'Umwami Yesu Kristo waganze muri mwebwe mwese. Uyu mwanya ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo tuwunezererwemo muri ubu buryo twicaye hano, ndetse n'abazakurikirana ino video ndizera ko izagira umwe cyangwa benshi ifasha. Rero icyo dusabye ni kimwe, inkunga yanyu yo gukora subscribe, share, like rwose na comment irakenewe. Kubikora kwanyu ni support cyangwa ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Rero murakoze cyane. Wacu, mbere yuko tugira ibindi tujyamo imbere, twabanza tukamuha umwanya akatwibwira, tukamenya uwo ari we, hanyuma tukaza gukomeza n'ikiganiro. Karibu umutumirwa wacu, kwibwira abadukurikiranye. Murakoze cyane. Amazina ni Ibyishimo Kabuye. Nkaba mpamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza. Yego. Murakoze cyane. Urakoze cyane umutumirwa wacu, mwamwumvise ku mazina n'Ibyishimo Kabuye. Ibyishimo, twishimiye kubana nawe muri iki cyicaro. Murakoze cyane. Urakaze neza. Namwe mwese murakaze, hasigaye tuze gukurikirana ibyo tugiye kugezwaho n'umutumirwa wacu. Nk'uko bimeze rero, dufite ikiri ku mitima yacu twifuje ko twaganirizwa. Muri bamwe twatekereje, uyu abaye uwa mbere. Twifuje ko twaganira hejuru ya topic yitwa: ni ubuhe buzima umuntu akwiriye kubamo kugira ngo abe afite kwizera kurebetse? Ni ubuhe buzima umuntu wese w'umukristu akwiriye kubamo kugira ngo abeho afite ubuzima buremetse? Rero umutumirwa wacu Byishimo, ndatekereza ko uyu ari umwanya wawe wo kugira icyo udusobanuriye no kugira icyo tubwiye hejuru y'iyo topic cyangwa y'iyo ntego y'iki kiganiro cy'uyu munsi. Urakaza. Murakoze cyane. Nagira ngo ahubwo nanjye mfate akanya gato nsengeho, nitumara twinjire mu isomo ry'uyu munsi. Turagushimiye Mwami Yesu, turahimbaza izina ryawe rikomeye, umucunguzi w'imitima yacu. Uyu munsi utugiriye neza kuba imbere yawe muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ryawe, Mwami Yesu. Icyo twifuza ni uko ukomeza kubana natwe, Umwuka Wera agakora ibikomeye mu mitima yacu ndetse n'imitima y'abadukurikiranye. Ijambo rikaba inkomezi, imbaraga, kugira ngo ucitse intege akomezwe, ubuze icyerekezo abone icyerekezo, ndetse n'ufashwa afashwe muri byose. Yesu, asante kutugiriye neza, asante kubanye natwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Murakoze cyane. Natwe tubanje gushima kuri uyu mwanya mwiza, umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Tunabashimira namwe ko umwanya mwawaduhaye kugira ngo tubane nabyo, ni ikindi kintu gikomeye, ni support ndetse ku buzima bw'abandi bantu bose badukurikiranye n'abazadukurikirana, kubera ko ijambo ry'Imana ni imbaraga. Murakoze cyane. Yego. Nta murakoze. Hanyuma rero, uko batubwiye umutwe w'amagambo w'uyu munsi, ntabwo turi butindemo cyane mu kwizera. Turaza gufata umwanya ukomeye wo kuganira intambwe umukristo akwiriye gutera kugira ngo kwizera kwe kube gushikamye, kube gukomeye, kube gufashe ku rufatiro rwiza, kuko kwizera ni imbaraga Imana yifuza ko tubamo, duturamo, twicaramo, tugendana nayo. Usomye Bibiliya, yuzuye amagambo yo kwizera menshi cyane, kandi na Yesu ubwe yagiye abibwira abantu ngo nimugira kwizera, nimugira kwizera. Bivuga ko kwizera ni intwaro ikomeye Imana yifuza ko tugenda tuba duturana. Iba muri twe kandi iranabitwifuriza, ariko kandi ni nayo yongera kandi ikayirema muri twe. Ibintu by'Imana bigenda bigira uburyo bikoze, ariko kandi uburyo ibikoramo kose niyo ibifitemo ubushake. Gusa haba harimo natwe ubushake bwacu bwo kumenya icyo dukwiriye gukora, hatabaye ko gusa ngo ko Imana izabikora. Imana koko ishoboye byose kandi irabikora, ariko kandi hari ibyo idusaba natwe ko tugomba, ari intambwe idusaba gutera kugira ngo ikunde ikore bijya igomba gukora. Kwizera ni ikintu gikomeye, nayo mpamvu nifuje ko nanjye mu by'ukuri n'abantu babimenya, kuko abantu iyo bamenye. Uburyo ki bakwiriye guhagarara mu ntambwe zo gukomeza kwizera. Hari ibintu byinshi bataba bafitiye icyerekezo cyangwa se biba bibateye ubwoba, bisigara bisa n'ibyoroshye kandi bigikomeye, aho abandi barambaraye baguye hasi, ugasanga undi muntu umwe yahagurutsemo akomeye, ukabona barakomeye, imvugo yo kumva itandukanye n'iyo bajya abandi, ndetse n'uburyo akora ukabona biratandukanye, kandi bose bari mu karere kamwe, bari mu mwanya umwe, bari mu kibazo kimwe, bari muri situation imwe, ariko reaction zikaba zigatandukana. Ukibaza se uriya we niki kimushoboje kumera kuriya? Niki kimuhaye kuvuga kuriya? Iriya mvugo kirava kuki? No kwizera. So ni ikintu rero twese dukwiriye kuba dushikamyemo. Izo ntambwe rero ni intambwe zitanu, ariko turaganira zikeya kubera umwanya. N'ikindi gihe nibikunda tukaganira n'izindi, ariko ni zitanu. Nituvuga imwe ni amahoro, nituvuga zibiri ni amahoro. Gusa igikuru ni uko mpamya ko hari ubugingo, hari ubuzima buri bufashwe, hari ubuzima buri bwubakwe, hari ubuzima buri bukomezwe, bugafata ikindi cyerekezo cyangwa se bukongezwa izindi mbaraga. Intambwe ya mbere cyangwa se ubuzima bwa mbere umuntu akwiriye kubamo burema kwizera kwe ni ubuzima bwo kugira Imana icyizere. Trusting God, kugira Imana icyizere ni ubuzima buza burema kwizera k'umuntu, kandi ni nabwo buzima Imana itwifuzamo, kuko Imana ni Data, ishobora byose. Ni nako Bibiliya itubwira kandi twese tukabivuga. Abantu bizeye Umwami Yesu bakamwakira mu bugingo bwabo, akaba umutegeka w'ubuzima bwabo, bakwiriye kuremamo indi ntambwe ya kabiri yo kurema icyizere bafitiye Imana muri bo, kugira ngo igihe icyo ari cyo cyose babe bafite kwizera, babe bafite cya cyizere muri bo kibahesha n'ubundi kumenya ko ibyo biringiye, ibyo bategereza, ibyo bakeneye bishoboka, kabone ko bishobora kuba bari muri situation bigaragara ko bidashoboka. Ntabwo tuzobora turi mu ihari twereka ko ibintu birashoboka, biroroshe. Unabireba ndetse usuzumye abakristo akenshi, n'abandi bagomba kubyibaza cyane: ese kubera iki twebwe abakristo bizeye, abantu bemeye Yesu bakizera abakristo, kugira ngo tugere ku kintu biza bisaba imbaraga nyinshi, ugasanga turagowe rimwe na rimwe, ndetse bamwe bakavuga ngo twebwe ntitugira imigisha nk'iy'abapagani bafite hano hanze? Nkunda kumva ibyo bibazo cyane iyo tugenda tuganira n'abantu, ukabaza kuba bariya bo muvuga ngo Imana izatugirira neza, ngo Imana ikunda abayo, ikora ibikomeye, aba batayizera ko bafite imigisha myinshi kandi batayizera? Kandi batayizera. Ibyo nabyo ni ikindi kintu, ni irindi somo. Ariko iyo umuntu yakiriye Yesu mu buzima bwe, akamwemera akayobora ubuzima bwiwe, akwiriye kurema ikintu cyitwa kwizera, ibyiringiro, nako kugirira Imana icyizere. Icyizere. Kugirira Imana icyizere mu ihari iyo ari yo yose. Reka turisome kugira ngo tugende, ariko ni ijambo ry'Imana. Turisanga mu Migani ibice ni 3, umurongo wa 5. Aravuga ngo: "Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe." Muritegere cyane namwe turi kumwe n'abadukurikira bose, ni ijambo rikomeye cyane. Cyane, turaritegera. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azakuyobora, azaja akuyobora inzira unyuramo. Tusome n'uwa 7. Ntiwishime ubwenge bwawe, uje wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Haleluya! Haleluya. Ndetse nshaka nsome n'uwa 8, nawo ni mwiza: "Bizatera umubiri wawe kuba mutaraga, ukagira imisokoro mu magufwa yawe." Imana ishimwe! Ijambo ry'Imana ni ryiza. Iyo ndimo ndisoma, hari igihe nsoma ijambo ry'Imana nkumva riramfashije. Namwe rirabafasha. Cyane. Imana yaturemyemo ubwenge, kumenya kwayo gushira muri twe. Kampera aho ngaho mu buhanga bukomeye, buriya umuntu aremye mu bwenge butangaje. Ushingiye ku bindi biremwa byose, umuntu niwe wahawe kumenya kw'Imana muri we mu bindi biremwa byose, kandi niwe waremwe nyuma. Ariko ngo arangize, Imana imuterekamo kumenya kwayo gushyira muri yo. Kujya kumenya kw'Imana mu muntu gushinzwe kumenya icyo umuntu akwiriye gukora mu gihe gikwiriye, mu mbaraga zose. Gusa Imana igiterekamo ikindi kintu cy'ubwenge gikomeye cyitwa amahitamo. Amahitamo ni ikintu gitangaje. Kitaba mu kindi kiremwa icyo ari cyo cyose usibye gusa umuntu, ikiremwa muntu. Nicyo kibamo amahitamo, ari naho hantu abantu baza birengagiza, bagasa nkaho byose bikwiriye gukorwa byakozwe, ntacyo twe dukwiriye gukora. Ni naho nigeze kubyumva, sinzi, abantu bakunda kubigenda babibwiramo mpaka bakavuga ngo byose byarakozwe, twe ntacyo twakora kugira ngo dukunde twemerwe, kuko ntacyo twakora kugira ngo dukunde twemerwe. Ariko nyuma yo kwemerwa, Imana yashyizeho ubuzima busaba guhitamo. Uyu munsi wa none ndahisemo kwakira Yesu, sinumwakira mu bwenge, kuko ubwenge bw'Imana si ubujiji, ni ukumenya. Nyuma yo kumenya hakaba guhitamo. Mpisemo gukurikira Yesu, twoza kumubwira ngo oya. Nubwo ari Imana ibivuga, bavuga ko ari Imana ibikora, niyo koko ibikora nyine, iri muri nje. Ariko kwemera ko ikorera muri jewe ni amahitamo, nimba ni urundi rufunguzo rwitwa amahitamo, nabwo yaruhaye umuntu, niwe urugenga, niwe urufite, ntabwo ari Imana ikirufite. Hallelujah. Hallelujah. Ni jewe urufite, kavuga ngo "I will open for God to operate through me," cyangwa se "I will close him not." Ubu nyine mvuze ngo ndasohoka njara mu kabari, Imana ntiyoza kunkurura ko mbaraga ngo nturujeyo, cyangwa ugenda uje mu ndaya hari ntiyongera ngo nturujeyo. Hari ikintu kiri muri jewe cyitwa cy'ubumana, cyitwa guhitamo. Ariko ni nje ugifite, ntabwo kiri mu kuboko kw'Imana. Yagishize muri under authority of human being. Buriya reka icyakora hari ibintu byinshi bikomeye abantu tugenda tuganira kugira ngo abantu banamenye cyane. Numvise mbyumvishije cyane kuruta uko ndetse nako njya kubivuga uyu munsi. Urwo rufunguzo rwo guhitamo nibwo rumpesha kuvuga ngo ndakora kino, singikora, kandi Imana iruyoboresha kumenya kwayo muri nje, nako nije kukugenga, siyo nkavuga ngo uyu munsi ndasoma reka nkubwire, uyu munsi mvuze ngo ndasoma Bibiliya cyangwa sinyisoma, biri mu burenganzira bwanjye. Ndabizi ko Bibiliya ari ijambo ryubaka ubugingo. Kavuga ngo "I will read today," ndagenda nsome Bibiliya cyangwa se sinyisome. Mu mahitamo niho habamo kuvuga ngo ndabikora cyangwa simbikora, kandi Imana yarishize imbere yanje, rirubaka ubugingo, rirubaka ubuzima, ariko irisigamo guhitamo. Sinzi impamvu tuze mu mahitamo cyane, kandi rero nagiye kugira n'imbaraga, kandi twavuze ko turi bugume kuvuga kuri izi ntambwe, ariko reka ndisoze gutya: guhitamo ni imbaraga ikomeye abantu bazabirengagiza. Yesu yakoze ibyo yari afite gukora byose, arabisohoza, adusigira ikintu gikomeye muri twe, kandi yanakiremye muri twe kuva mbere isi itarabaho, cyitwa guhitamo no kumenya. Iyi ntambwe rero yo kugirira Imana icyizere nayo ikubiye muri ibyo bintu bibiri. Gukomera kw'Imana turakuzi, sibyo? Iyo umuntu yamaze kwakira Yesu, Yesu araza akaba muri we, agatura muri we, agakomerera muri we. Yamara gukomerera muri we, sibyo? Kandi ntakomera atamumenyesheje uko ameze. Yesu aza akakwiyereka, ukamubona, akaza asigara akorera muri wowe, uzi imbaraga yayo ikorera muri wowe. Hari abantu bamwe bavuga ngo ibyo akoze ngo ntabwo ari wowe ubimenya, kujya ni ubujiji. Ibyo dukora twebwe abakristo turabizi, kuko imbaraga iri muri twebwe. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo imbaraga ziyazuye Kristo mu bapfuye, muri izo mbaraga ziri muri twebwe. Ziri muri twebwe. Kandi imagine imbaraga, Yesu niwe mugabo wizuye wenyine, nta wundi wizuye kuri iyi si. Abandi bose bagiye bazuka, akavuga ati "Zuka," ariko niwe wari mu kuzimu, yari mu bapfu, barangiza yizura Arizura wenyine. wenyine. Ngo izo mbaraga nizo ziri muri twebwe, ntacyo wese atakoze. Kumugirira icyizere rero ni ubuzima bwo guhitamo. Akabazo nakubaza mbere y'uko ukomeza: birashoboka ko umuntu ashobora kugirira Imana icyizere atayizeye, cyangwa urashobora kuba umuntu yokwizera Imana ariko atayifitiye icyizere? Ntabwo bishoboka ko umuntu ashobora kugirira Imana icyizere atayizeye. Mbere yo kugirira Imana icyizere, urabanza ukayizera. Uyu munsi sinokugirira icyizere ngo urampa ikintu runaka ntakuzi, ntazi ko ugifite. Ariko maze kukumenya, nkamenya John ni uyu, ateye uko, afite ibi n'ibi n'ibi, kandi ni inshuti yanjye, haba harimo kumenya ko niza nkanakwegera, ikintu ufite kandi ufite mu bushobozi kumva, ndashobora kukibona. Kugira Imana icyizere rero niko kuvuga ngo hari ibyo ngomba kuyibonamo mu gihe nayimenye kandi nkayizera, ikaba data, sibyo? Yego. Ubundi ntabwo ushobora kuja kubwira utari se, utanazi n'ibyo afite, ngo ndabizi ko ibi ngibi mubimpeza, ntuzi ko abifite, ntumuzi, mu just you have met him on the way, ukamubwira ati Banza uyizere, urabanza ukizera, nyuma yo kwizera hakabaho kugira icyizere wa wundi wizeye. None. Ko hari abantu bamwe na bamwe tugenda tubona by'ukuri bataba muri ubu buzima twita ngo ni ubuzima bwa gikristo, ariko ashobora kujya kwiba akavuga ngo: "Mana, umfashe." Ese uwo muntu urashobora kumuvugaho iki mu bundi buryo? Imana ni nyinshi, Imana si imwe. Abantu ntibakibeshe, ntabwo Imana ari imwe. Haba Imana ubundi, Imana ise w'Umwami wacu Yesu Kirisito ni Umwami w'abantu, ni Imana imwe nzima, ariko hari izindi mana nyinshi zibaho. Umuntu wese afite Imana ye. Mu yandi magambo, umuntu ugiye kwiba yarangiza akiyambaza Imana Aba ahamagaye Imana ye, ariko si ya Mana itaza yiba. Si ijya Mana iziyobora umuntu, izibwira abantu ngo ntimukibe. Ndetse ko Yesu yagiye abwira abantu ngo ntimukibe. Aho ntawe uje kwiba ngo mubwire ngo mufashe nje kwiba, ngo cyangwa mufashe ndonke. Ah, ah. Imyuka igenga isi nayo ni indi mbaraga ikomeye iziyobora abantu, kandi n'Imana yabo. Ubundi nubona umuntu agiye gusenga, abe n'uwakijijwe, avuye kuyoborwa n'indi myuka runaka y'ibyo avuye gukora, akaza akaja gusenga atabanje guca bugufi ngo yihane, ngo ave muri bwa buzima bw'ibyaha yari arimo. Ari naho abantu baza birengagiza kwatura ibyaha ko ari ngombwa. Yesu yagiye anabivuga ngo: "Repent your sins." Kwihana ni intambwe ikomeye abantu badakwiriye kuza bashyira inyuma, niyo yibanze. Iyo uvuye naje ubu nyine ng'izindi myuka inyobora kuja gukora amafuti n'ibindi byose, namara nkama nkagaruka kuja kuvuga ngo: "Mana yo mu ijuru, ngo Mana Data, ngo Mana yanjye." Sinjya Mana yo mu ijuru ndimo mpamagara. Urimo urahamagara. Ndimo ndahamagara Imana y'imyuka mvuye gukorana nayo hano, Gukorana nayo. kuko niyo iri mu niyo twicaranye ubu nyine. Icyo mpaza gukora ni iki? First, get time, ihana ibyaha byawe, wature. Numara kwatura, ubone guhamagara izina ry'Iyera, kuko ntishobora kuzira mu kirere cyo kwandura. So uhamagara Imana agiye kwiba n'indi Mana ye, ntabwo ari Imana iziyobora abantu mu kutiba. Sinzi ko ngishubije wenda. Oya, gisubije neza cyane. So nico kugira Imana icyizere rero ni imbaraga izizamura kwizera k'umuntu. Umuntu yaje no gusenga, akaba azi ko icyo agiye gusengera gisubizwa. Yaje no kugira icyo akora, akaba azi ko icyo agiye gukora kiri bugire umusaruro wayo, kubera ko iyo yizeye, iyo afitiye icyizere imuyobora, ifite ububasha bwo kubikora. Kandi mu bwenge bwe, mind n'umutima niko bimeze, si ku rurimi, kuko hari abantu benshi basenga ibiri mu kanwa gusa, ariko ariko bitabarimo. Mu mitima ntibirimo, mu bitekerezo ntibirimo. Wari uzi ko umuntu ashobora gusenga akafata umwanya akavuga ati: "Mana, ndagusaba kugira ngo unkomeze, udushoboze muri uru rugendo tugiye kuja mu mukunda," atekereza gucuruza. Umutima uri mu gucuruza, akanwa kari mu ivugabutumwa, ariko umutima wo n'ibitekerezo byagiye kera hahandi. Siko ziriya dolari, ziriya faranga ngiye kuzihomba, watakaje, ntiwawusenga kujya. Ibyo singiye kujyamo, kuko naho turareba gusanga iyo ya kabiri hepfo yo gusenga. Ariko reka mbanze nsohoze iyi ivuga ngo kugira Imana icyizere ni mu bintu ibyo ari byo byose. Yesu yararushana dukura ndetse no mu kuvuga ngo ntimukajye kuvuga ngo babaheze ibyo kurya, musabire ibyo kurya, musabire imyambaro, ngo na So wo mu ijuru arabizi ko ibyo mubikeneye. Avuga ikintu gikomeye hepfo, aravuga ngo: "Nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo." Ubundi uko niko gusenga kuzima. Nawe ukwiye gusenga imyambaro n'amafaranga n'ibyo kurya. Ibyo Yesu arabizi ko tubikeneye, kandi akwiriye kubiduha, kuko ngo n'inyoni zo mu kirere ngo azazigaburira, kandi ngo ntiziturusha agaciro. Zitanabimusabye. Zazirya ibyo twahinze, zikajya kurya ibyo twebwe abandi twakoreye. Wari uzi ko abakristo ibintu biri mu isi ni ibyacu? Buriya ijambo nigeze kumva umuntu umwe avuga ngo ibintu byose biri ku isi ngo ni ibyacu, koko niko ni ibyacu nyine. Hari iby'Imana ifite mu kiganza, iby'Imana ifite byose ni iby'abana bayo, kandi ibi byose biri ku isi n'ibiri ndetse no n'ahandi hose tutaranagera, byose biri mu kiganza cy'Imana. Ibyo ni ibyabo yaremye, ni iby'abana bayo. Ibasaba gusa kubanza gukora ikintu kimwe: nimwicare mu bwami. Ubundi gusengera inyuma y'ubwami ni ugutakaza igihe. Mubanze mushake ubwami, nimumara mushake gukiranuka kwayo kube muri mwebwe, nimurangiza mwicare musenge ubushake bw'Imana. Imana ikunda ikora ibikomeye. Kugira Imana icyizere rero ni intambwe izikomeza kwizera ko umuntu arakomera. Gato utararangiza, muri iyo point yo kugirira Imana icyizere, hari ijambo wavuzemo: kumenya. Kumenya kuduhesha guhitamo. Abantu barashobora kwibaza se kumenya ni iki? Ya, buriya Bibiliya ndatekereza ko ari uko ivuga cyangwa ari n'uko isobanura kumenya. Wadusobanura gatoya mu majambo ahinnye kumenya icyo ari cyo, bikurikiranye n'uko Bibiliya bivuga? Kumenya ndabisobanura mu magambo ahinnye, wenda si ndaje gushaka cyane umwanya muremure, ariko kumenya mu buzima busanzwe ni ugusobanukirwa icyo umuntu akwiriye gukora mu gihe gikwiriye kandi gitanga umusaruro ku buzima bwe mu buryo buri positif. Uko niko kumenya. Kumenya ni ukumenya icyo icyo ukwiriye gukora mu mwanya ukwiriye kandi kiguheza umusaruro mwiza mu buryo buri positive. Muri buryo buri positive. Wakoze cyane. Uko niko kumenya. Ndumva twakomeza. Kumenya, ubundi kumenya hamenywa ubumenyi, it's knowledge, bategera. Yego. Iyo bavuga ngo umuntu akwiriye kugira ubwenge, hari icyo kintu nkunda kwibaza abantu mbese ubwenge ni iki? Ubwenge ni ukumenya gukoresha ubumenyi mu gihe gikwiriye, nibwo bwenge. Nibwo bwenge. Kuko twese Imana yaturemyemo kumenya. No, bivuze ngo nta Isiga ikintu bwenge gikomeye buhari. Rero kurategera, isiga ikintu gikomeye aricyo kumenya, kumenya gukoresha bwa bumenyi neza bikaba ubwenge. Uza witwa umunyabwenge si uko adafite ibyo twe dufite. Nta munyabwenge ufite ibyo abandi badafite, twese turabifite kandi bituremwemo. Gusa iwe yaturushije iki? Yaturushije gutera intambwe yo gukoresha bwa bumenyi mu gihe bikwiriye ngo arangize bihinduke ubwenge. Buriya twese dufite kumenya, ariko twese ntidufite ubwenge. Muri Bibiliya kumenya Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Sibyo? Ubumenyi bwo kumenya ko Imana ishoboye kandi ifite gukora ibikomeye biri muri twese abamaze kumwizera, ariko kubikoresha mu gihe gikwiriye twese siko tuzahabwa gukoresha kimwe. So ubumenyi ni ukumenya gukoresha igihe neza kandi ukabikoresha mu buryo bw'ibitanga umusaruro. Urashobora kubigiraho umusaruro ari wowe n'abandi bakuri iruhande bakabisoromaho. Niyo navuze ka muri positive, apana kwireba cyane. Ubundi umuntu ntakwiriye kwireba. Kumenya ni ukutireba. Reka se nabyo bivuge gutya: kumenya ni ukureba ukugenga, akaba ari we ugukoresha ibyo ashaka. Uko niko kumenya, apana kumva. Ni naho biriya yavuze ko ahandi yavuze ngo twasomye mu Migani, yavuga ngo mureke wenda muze kumva neza, ahubwo ndetse ugize neza kubaza icyo kibazo, kuko gisa kizanamo n'ibindi byinshi bivuga ko kumenya, haravuga ngo ni ukwiringira Uwiteka n'umutima wawe wose, ni ukutishingikiriza ku buhanga bwawe. Aha niho nkiza muri ya poli. Ni ukumenya ko hari undi ukuyobora, hari undi ugenga ubuzima bwawe. Kubimenya ibyo ni ubwenge bukomeye. Ubundi ni ukwifata ukiha Yesu, ugafata Yesu akaba muri wowe, ugapfa ntabe hakiba wewe. Niko Pawulo yavuze ngo sinjyewe mpamureba, ahubwo ngo ahubwo ni Kristo uri muri njye. Ibi ndimo mvuga nibyo ndimo nkora, si Sawuli, si Pawulo, ni Kristo muri njye. Aha hepfo havuga ijambo rikomeye: ntiwishime ubwenge bwawe. Hari abantu bahora bishima ubwenge bwawe. Ntiwishime ubwenge bwawe, uje wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Ubwo nibwo bwenge, ni nako kumenya. Kumenya ibyo wamara ukabishyira mu bikorwa, niho uhita uba umumenyi. Ngo runaka akagira ubumenyi bukomeye mu buryo bw'umwuka, habe no muri ubuzima busanzwe. Abantu bose bakora bino mabona bavumbura n'abandi bakora buriya bumenyi Imana yaburemye mu muntu, kuko yadushizemo kumenya kwayo twese. Ariko kumenya kubikoresha mu gihe gikwiriye ni umwe uzi ubikora mu 100, noneho agahita ahinduka umunyabwenge mu bandi. Yaza noneho runaka ni umunyabwenge. Twese turimo kumenya kuduhishura, kuduhindura kugera kuba abanyabwenge, usibye ko tutabikoresha mu gihe gikwiriye. Sinzi ko mbashe gusubiza icyo. Uragisubije neza rwose. Ndumva twakomeza. Ntekaga umuntu wiyumva ko aruta abandi, nacyo bivuga ngo umuntu ubundi twese iyo kumenya ni ikintu gikomeye. Kumenya nako ni ukumenya ko ibyo ufite atari wowe ubiyobora. Sibyo? Hari undi nyine. Hari undi nyirabyo. Umunsi urashobora kwizamura agatoramo cya kintu cya kibisanyo cye akagikuramo, ukaba w'igipfu. Mu kanya iyo twakora dukurikira amashyi, hari umugabo umwe ngo watanze disikuru, Herode watanga disikuru amaze kwica Yakobo, Petero yamaze kwica Yakobo agiye kwiyongeza Petero, batanga disikuru abantu rubanda yari aho yose ngo ikubita mu ndavuga ati noneho avuze nk'imwe mu Mana, ngo arangize marayika mutonyanza igitonyanga kimwe yama binyu inyaho arabora. Arabura, zitangira kugenda, baravuga ati dore wa wundi twari twafa, barahunga. Imana niyo kumenya muri twe. Iyo umuntu agiye kubishyira mu bwenge bwe, izi bivamo igakuramo icyayi, kuko icyayi ntigishobora kwemera ko gikoreshwa mu bujiji. Nta Mana izemera ko icyo yashyize mu muntu gikoreshwa mu bujiji ngo nayo igomeze igaragare nk'aho irimo. Izivamo ikitaza ikaja ku ruhande, noneho abantu bakabona ko runaka atakiri wa wundi, abaye umuswa. Yari umunyabwenge, yari umuhanga, ariko noneho abaye intoba bizima kubera ikiyitaje. Kumenya rero ni ugufata Imana ikaba muri wowe, kumenya ko Imana kugatura muri wowe, kugakora muri wowe. Ubwenge bwawe n'imbaraga zawe. Ntizibe arizo zikiyobora ubuzima bwawe. Akabazo ka nyuma kuri iyo point yo kumenya: none umuntu ashatse kumenya itandukaniro cangwe différence y'ubwenge mana mu muntu n'ubwenge muntu mu muntu, ni umuntu abitandukanya gute? Ubundi nta bwenge muntu buba mu muntu. Jewe niko nobivuga, kuko ubwenge, kumenya, kumenya k'uwo twita ngo uriya muntu ni umunyabwenge, ni ubumenyi bw'Imana muri we, kuko Imana itabayeho muri we ikamukuraho amaboko ikamurekura, ntitwomubona. Urategera, byose ni Imana yabiremye mu muntu. Iyo umuntu agize guhitamo kubi, sibyo, agakoresha bwa bwenge, bwa bumenyi bw'Imana nabi muri we, bumuhindukira ubupfu, ntibuba bukicishwa ubumenyi. Mu yandi magambo, Imana ikwiriye gushyiraho ukuboko kwayo mu bumenyi runaka umuntu wese afite. Amahitamo meza niyo Imana iba, ntabwo iba mu mahitamo mabi. Kandi amahitamo meza nitwe tuyayobora. Imana yaturemye mu buryo buhambaye bukomeye. Umuntu ni ikintu gikomeye imbere y'Imana, yahaye agaciro gakomeye, iraruhiraza ngo imuhumekeramo umwuka wayo. Ni nacyo gituma ngo turuta Imana dutoya. Uzi ngo ni ukubera iki? Ni uko kumenya ko Imana kuri muri twebwe. Ngo yashatse kutugiraho nk'Imana, yashatse kutugiraho nkayo, ngo biburaho gatoya cyane. Siko biri zivuga? Niko zivuga. Ngo biburaho gatoya cyane. Bivuga iki? Ubwenge bw'umuntu bumuyobora ni buriya bupfapfa tubona, nibwo bwenge bw'umuntu. Ariko iyo ubwenge bw'Imana ni uriya mwiza uza ubona twese twifuza kwigiraho, tugomba kumera nka runaka. Abagabo bo kwizera, abagabo babaye abanyabwenge, ari impunzi, ari amategeko. Bati nta wundi muntu twabona urimo ubwenge nk'uyu, ba Daniyeli, ba Yosefu. Uzwi ngo Yosefu kuriya kumenya ko ari ukwe, yari ari kumwe n'abandi bagabo bize bateye ubwoba. Ni mateko avuye muri prison, ahise abwirwa minisitiri wo hejuru kubera kumenya ko Imana muri we. Hajya hari abandi bagabo bafite kumenya, ariko bwahise buhinduka ubujiji. Haleluya! Amen, amen. Byahise bihinduka ubujiji. Ni ukuvuga ngo kumenya ku muntu kuzima tubona gukora kandi gufite umusaruro ni uko Imana ni ukumenya Imana no gukora no kwemera ko Imana ikorera muri wowe ibyo igambiriye gukora, kuko ubundi turiho kubw'Imana. Igihe cy'Imana nikirangira muri twebwe tuzopfa. Nicyo umuntu azavamo umwuka wayo ugasohoka muri we. Ubu twicaranye hano, Imana igukuyemo guhumeka kwayo muri we, kwama tuguhunga twese twicaye hano. Kubera iki tuguhunga iki kandi ari wowe kucyicara? Wavuyemo ubumana, hasigaye iki gitaka, kandi igitaka kitarimo ubumana giteye ubwoba, giteye ubwoba. Hallelujah. Murakoze cyane. Amen. Ndumva twakwinjira muri point ya kabiri kubera umwanya. Intambwe ya kabiri umukristo akwiriye gutera kugira ngo kwizera kwe gukomere, gufate ku rufatiro rwiza, ndetse kunamuheshe kugenda asingira ibyo. Hari ibintu byinshi biriho dukwiriye kugeraho, ariko kubera kutagira kwizera ntitubigeraho. Yesu yafashe ubutunzi bwayo abubika mu kwizera. Urategera? Bavandimwe, Yesu yafashe ubutunzi bwose bw'Imana yabushize mu kwizera. Nimugira kwizera muzategeka ngo imisozi biva heri itagwe. Nimugira kwizera muzarambika ibiganza ku barwayi. Nimugira kwizera kurumva kwizera ni ubuzima umuntu wese akwiriye kubamo. Nza navuga ko kwizera, iyo ushaka kubera definition, kwizera ni imbaraga, ni cadeau, ni gift Imana izifata igashira mu muntu yahinduye inshuti. Hari ibintu bibiri Imana izihemba umuntu wakuze mu buzima bwo kumenya Yesu, imaze gufata ikabona n'umugabo wo kwizera. Izimuha guhishurirwa. Karema guhishurirwa ni ikintu gikomeye gitangaje. Twese dufite impano Imana yagiye, ariko ikintu cyitwa guhishurirwa izigishira mu mugabo wakuze bari kumwe, yizeye nk'umugabo w'ibyo, izikamuremamo guhishurirwa. Kuko guhishurirwa, dore ikintu guhishurirwa kuza gukora. Reka nkubwire guhishurirwa bukeya, n'abadukurikiranye bose babyumve. Guhishurirwa ni iki? Guhishurirwa n'ubuzima bunyereka Imana, bwamara bukanyiyereka. Ni ubuzima bufata Imana bukayimba kayibona, bwamara bugahindukira bukamfata bukanshiraho imbere kibona. Hazahaba iki? Hahita habaho kwibona, niko kuza kumpesheje kuva mu mafuti. Guhishurwa niko kunyereka ubuzima mbayemo uko bumeze, bwiza cyangwa ubwanduye. Tuzi ko ubundi izindi mpano zose ziza zifata zerekeye iriya. Zitunga Ko zirareba abandi. abandi, wewe ko ziratunga runaka, wewe, wewe, wewe. Kandi ibyo abo zirimo zitunga ugutoki nawe niko asa nabo, niko ameze nkabo, ndetse rimwe na rimwe ugasanga anafite ubuzima burenze ubwabo kuba bubi, ariko akaza ahora abona ikintu kiza gihisha umuntu kwimenya. Ni iki? Ni uguhishurirwa, kuza gufata Imana ukayizana, ukayikwereka, kubera ko Imana kugaragara imbere yawe. Haleluya! Haleluya! Wamara kugufata nawe ugafata ubuzima bwawe ukabuzana, ukabutereka imbere yawe, ugahita wibona kwandura uko wanduye, noneho kukakoza. Kwize guhishurirwa no kuza kweza umuntu wemeye Yesu, niko guhesha umuntu kuba mu buzima bwo kwezwa. Abantu bataba mu buzima bwo kwezwa bwa buri munsi ntibagira guhishurwa muri bo. Nubona umuntu karakubwira ngo ntacyo ukora kugira ngo yemerwe. Izi nyigisho mugenda mwumva z'abanyabuntu bavuga ngo ibiki, ngo izi nyigisho, wumva abanyabuntu bavuga ngo ntacyo twakora ngo twemerwe, koko ntacyo twakora ngo twemerwe, kuko Yesu ku musaraba yaje yabaye igitambo ntacyo twakoze, tutanamukunze, tutanamuzi. Ariko dore ikintu gikomeye birengagiza ubuzima bwo kwezwa buri muri ya mahitamo, kuko Yesu yacunguye, yadukuye mu bubata bw'icyaha, ariko ntiyamazeho icyaha. Icyaha kiracyaba muri twebwe, nicyo kigihesha umuntu gukoresha kamere, iracyaba muhesha umuntu kongera gusubira hahandi Yesu yamukuye. Ntuzi, ntimuzi abantu bacunguwe bakizera Umwami Yesu, bwaca nyuma bakabicamo. Ni ukuvuga ngo ubuzima, ikibahesha kumenya kubaho ubuzima bwo kwemerwa n'iki, bakomeze bemerwe imbere y'Imana, ni ubuzima bwo kwezwa. Kandi ikiyo cyo guhesha umuntu kwimenya uko yanduye ni uguhishurirwa. Guhishurwa, ijambo rya kabiri risobanura guhishurwa. Guhishurwa ni nka kujya ku kiyo, indorerwamo umuntu yirebamo. Ubundi umuntu iyo yireba mu ndorerwamo, ubu nyine afashe miroir nkireba hano, sindi bubone John, sindi bubone abarimo bankurikirana, ahubwo jewe ndimo ndibona. It reflects my image, ndaza ngahita nibona. Guhishurwa ni iki? Aho umuntu wese, ni ikiyo umuntu wese yirebamo akibona, ufite akantu kose kamuri hejuru akagakuramo. Nta handi hantu umuntu azayirebera ko yanduye, ni mu ijambo no mu guhishurirwa. Kandi ijambo umuntu ntashobora kuryumva adahishuriwe. Iyo guhishurwa kwaturutse mu muntu, nusoma n'ijambo ukaryumva, ukarihishurirwa, Mwuka akakumvisha icyo rishaka kuvuga ku buzima bwawe. Guhishurirwa ni impano, ni gift, ni ubuzima Imana izishyiramo umuntu wakuze, Wabaye inshuti nawe. Wabaye inshuti nayo, ikamurema guhishurirwa no kwizera. Akabazo nkubaza aho ngaho, guhishurirwa ko numva abantu rimwe na rimwe, akenshi usanga bavuga ubutumwa bavuga ngo nahishuriwe, nahishuriwe. Icyo gihe cyose avuze ngo nahishuriwe, koko aba yahishuriwe we bwite cyangwa aba yahishuriwe ibindi? Kuko ntawe uravuga ngo yihishuriwe, azavuga ngo nahishuriwe, yavuga n'ibyo yahishuriwe ukumva yahishuriwe ibindi bintu, yego byubaka iteraniro riteranye ako kanya n'abazabyumva ibyo bintu, ariko kandi nta buzima bwe buba burimo. Kandi watubwiye ngo guhishurirwa ngo ni ukwihishurirwa, ni impano Imana iha umuntu kugira ngo yimenye. Abona Imana namara yireba. Sinzi ko wanyumvishije. Iyo umuntu ahagurutse akavuga ngo ndahishuriwe, Mwuka amhishurira ikintu gikomeye. Mwuka arashobora kuguhishurira muri ya mpano y'abera, bakerekwa bakavuga ati mbonye ikintu runaka, cyangwa se umuvuga ubutumwa akavuga ati ndahishuriwe, hari ikintu Mwuka ampishuriye, ariko kiganisha kugira ngo kiganisha kweza ubuzima bwe, habe n'uyu arimo abwira. Si uyu arimo abwira, kuko uyu muntu arimo avuga ijambo, dore ukuntu ijambo rimeze. Ijambo rigira izi ntoki zibiri, iza ribwira aba mpambwira nuko mpambabwira, ariko uku nanje kino gikomo ko kirambwira jewe. Ntabwo uyu mwanya ndimo nganira n'abantu, sindimo mbabwira, ndimo ndibwira, kuko icyo mpamya cyo ni ubu nyine nje kundugako ndimo mvuga. So guhishurirwa niki? Ni ubuzima bwubaka runaka urimo ubwira, ariko burimo burubaka ubuzima busa n'ubwawe. Nanahinduka nawe urahinduka. Arashobora no kudafashwa ngo ahinduke, wowe ugahinduka kandi ari wowe wabwirije. Ari wowe wabwirije. Ukava kuri cya kindi waba ubwira abantu kureka kandi nawe ukiyikora. Noneho guhishurirwa waba wahishuriwe kugahita kuguhisha kuva kuri ya kamere yarimo igenga ubuzima bwawe, kandi wowe warimo ubwira bari abantu babi koko. Ni ukuvuga ngo guhishurirwa rero kukwereka Imana, kwamara kukaza kukakwiyereka ukibona. Ukibona. Ubuzima ufite burasa n'ubwo abandi bafite. None nakubwiye ngo aberekwa bazareba urutoki ruratunga bariya gusa, siruza guyitunga. Amafuti umufiti, ariko yose wababwira bishoboka ko nawe ayabamo, kaza amubwira ibintu utuyemo. Ariko iyo guhishurwa kwaje kuza kubanza kukampindura jewe urimo uvuga, kwamara ukabona kunyereka abandi. Sinzi ko mbashe gusobanura ahantu. Birumvikanye cyane. Haleluya! Amen. Intambwe ya kabiri rero ariyo twinjiramo ni intambwe yo gusenga. Gusenga guhesha kwizera gukomera. Gusenga ni isomo rinini cyane. Umugabo umwe yaravuze ngo iwe ngo iyo atarasenga ntabwo ntashobora kugira icyo akora, ngo aza akora ibikomeye ngo iyo amaze gusenga. Undi aravuga ngo iwe, Billy Graham niwe wabivuze, Dr. Billy Graham yaravuze ngo gusenga ngo ni ubuzima bw'ikiremwamuntu. Njyewe wese uri aha ngaha nije gusenga, kwiriye kuba gusenga. Ibyo mvuga bibe biri mu murongo wo gusenga, bibe biri mu bushake bw'Imana. Ni ngombwa kuvuga ngo gusenga ni ukuganira n'Imana. Nimba mfashe umwanya wo kubwira abantu, nimvuga ibiri mu murongo w'ibitekerezo Imana ishaka ko abantu bamenya. No gusenga. Ni ugusenga. Nintekereza, umuntu agizwe no gutekereza. Buriya umuntu si uyu wowe tuba tubona hano hasi. Uyu ni umubiri, iyi ni housing, ni igitaka kirimo uwitwa John. Uwo John ni ugutekereza. Gutekereza kuba muri twebwe niko kubwizo abantu turimo hano hanze. Umuntu uzakubwira ngo ntibamuzi azaba akubesha, uko abantu baratuzi, turaziranye kandi tutibwiranye. Ati gute? Ibyo ukora nibyo wewe, ibyo uvuga nibyo wewe, kuko umuntu ntavuga ibitaba muri we. Umuntu ntakora, ashobora gukora ibitaba. Umuntu azajya gukora ikintu hano hanze ariko cyahereye muri we. Gusenga rero ni ubuzima umuntu akwiriye kubamo, yabaye bwo, apana avuga bwo, ubwo yahindutse bwo, iri indani nibwo gusenga. Iyi ntambwe iravuga ngo dukwiriye gusenga Imana nk'abicaranye mu cyumba kimwe, kuko nicaye aha. I should not pray, sinkwiriye gusenga Imana nk'uwawe wibwira ituye mu kindi kirere. Uko ni ugusenga kurema kwizera, kuza guhesha kwizera gufata ku rufatiro rwiza. Kuko turimo turaganira intambwe zikomeza kwizera. Jya usenga Imana nk'abicaranye nayo. Nuhishurirwa kuvuga mu ijwi ryo hasi rituje, ni amahoro. Nuhishurirwa kuvuga ku ijwi ryo hejuru, ni amahoro. Uko umwuka guhesha gusenga, ukwiriye kubikora nk'abicaranye n'Imana. Wawe ubwiye iruhande rwawe, papa winjiye muri ofisi. Gusenga ni ofisi umuntu yicaramo akaganira n'Imana, kuko nayo ituye mu gusenga. Ukazibwira ati uku wambona naje nta ubuzima bwanjye nta murongo bufite. Nushaka kumfata unyobore, kuko njyewe nagerageje kwiyobora ko byananiranye. Yibwire nk'abegeranye, kurategera nk'abicaye mu cyumba kimwe. Turabisoma muri Mariko, reka tubasome kugira ngo naho badufashe. Mariko ibice 11, umurongo wa 23, twumve uko uyu mwanditsi yanditse. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, 11, umurongo wa 23. Haravuga ngo ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Sinzi ko ubyumvise. Umuntu wese, urategera, wabwira uyu musozi ngo ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Bivuga iki? Gusenga niko kuza guhesha umuntu kubaka urufatiro rwo kwizera. Nawe n'indi ntambwe ya kabiri, girira Imana icyizere, numara ufate ubuzima bwawe ubusetinge mu gusenga, ube mu buzima bwitwa gusenga. Gusenga kuza gufata umuntu kukamwoza, kukamutunganya, kwizera kukazamuka, kugafata ku rufatiro rwiza. Waza usigara uhura n'ikibazo ukavuga ngo tuza wanyanja. Kubera kwizera Yesu yabagamo, Yesu yari imbaraga yo kwizera. Yabwiye ngo tuza wanyanja, abigishwa baratangara cyane. Arababwira ngo none ntimuzi uwo muri kumwe. Undi munsi ngo abwira igiti umutini yasanze utareze, ngo arawubwira ngo arawuvuma, ngo bagaruke bavuye i Yerusalemu basanga warumye. Petero ngo aramubwira ati wa mutini wumye kera. Yesu yamumubwira ngo uretse n'icyo gusa, ngo mwogera gusa kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, ngo mwubwire iyi misozi ngo niva itabwe mu nyanja. Bivuga iki? Gusenga ni ubuzima buza burema kwizera, umuntu akaza asigara akora ibitangaza bikomeye kubera gusenga. Abantu bose bakoze ibitangaza biremereye tuza tubona muri Bibiliya, tukavuga ngo bari bafite imbaraga, buzuye imbaraga. Si ubundi buzima bwabateye gukora ibyo. Kwizera kwabaheshe gutegeka, ariko gutegeka kuvuye, kwizera kuvuye mu mbaraga zo gusenga. Abantu badasenga ntibashobora kurema kwizera muri bo. Abantu badafata ibihe ngo begere Imana mu gusenga, bubaka ubuzima bwabo ku rufatiro rwo gusenga, ntabwo bashobora kugira kwizera. Ushobora gutegeka imisozi ngo niva hino uje mu nyanja. Kandi icyo mpamya cyo, twese dukeneye gutegeka. Ntabwo dukeneye kuba mu buzima bw'ubunyantegeke. Buri muntu wese ahora akenera kuba umunyembaraga. Nimba ukeneye kuba umunyembaraga, sibyo? Fata umwanya usenge, hanyuma utegeke ibyo ushaka ko bikunda, bizahita bikunda. Aho ngaho utarajya kure, ndifuza kumenya ko abantu usanga, surtout muri iki gihugu cya Uganda twicayemo cyangwa turimo, abantu bafite uburyo bwabo basenga. Usanga umuntu adafashe umwanya w'amasaha arenga 2, 3 kuri 5 ahaye asenga ataritsa. Rimwe na rimwe bamwita ko ari umunyantegenke. Wa wundi ufata akanya ko kuvuga amajambo abiri, ugasanga rimwe na rimwe bamwise umunyantegenke kubera ko atabashije kuvuga amajambo menshi, avuga ngo ibyo byose baza bakora nyine ngo bitware umwanya muremure. Icyo gihe waduha uwuhe muco hejuru y'uko gusenga? Umuntu uvuga ko iwe yizeye akavuga amagambo abiri, n'uvuga ko iwe yizeye akamara amagambo menshi, bose ni beza. Kuvuga amakuru makeya mu gusenga si uko kwizera, ahubwo kutayasubiramo nk'udafite kwizera ko ibyo wavuga byaba byumvikana. Nicyo Yesu yabwiye abantu. Yaravuga ngo ntimugasubiremo amagambo hato na hato. Kaba batarimo bamenya ko iyo bababwiriye yayumva, ariko ntiyababwiye ngo bazovuge umwanya muke wo gusenga. Yesu yasenze iminsi 40 n'amajoro 40. Muratekereza ko atarimo asenga? Yari yicaye gusa ari ku murongo nta telefone yari afite kuko arasakuza, kuko araja kuri WhatsApp n'ibindi. Yarimo asenga. Yego. Ni nako Bibiliya bivuga. Yesu yarimo asenga. None se muragira ngo iminsi 40 n'amajoro 40 yicaye ku musozi arimo asenga, ntiyarimo avuga amakuru, ntiyarimo aganira n'Imana? Yego. Gusenga no kuganira n'Imana biterwa n'ikiganiro mwakoranye uko kiresha. Murashobora gufata ikiganiro cy'amasaha 6 waba wiganiriza. Ubundi reka nkubwire, nta muntu ukwiye gusetinga umwanya wo gusenga uko ugomba kungana. Umwanya wo gusenga ugana n'ikiganiro ufitanye n'Imana uwo munsi cyangwa se muri ako kanya wicayemo. Nimba nije mu cyumba nkaba mfitanye ikiganiro, nababwiye ngo gusenga zo usenga nk'uwicaranye nayo muri ofisi imwe. Nimba nije muri ofisi nkaja kuyisanga, ariko ati naje kutuganira ku kibazo runaka, cya kiganiro cyacu. Gusenga no kuganira si ukuvuga amakuru gusa. Reka nsubire kubabwira bukeya kuko iryo somo ryo gusenga nzagira ikindi. Gusenga kuzima ni ukuganira n'Imana. Kandi iyo umuntu aganira n'undi, reka dufate ku rugero rusanzwe kuko tuba tuganira uku, mpamvu amakuru sindimo nganira nawe, ndimo ndatanga amakuru, ariko tugihinduye ikiganiro ni uko wawumbwira nanjye nkagusubiza, ni uko wawumbaza nkagusubiza, nicyo cyiswe ikiganiro. Ariko mfashe umwanya nkakubwira njye nyine si ikiganiro. None se uratekereza ko kuza kuganira n'Imana nubiheza igihe kandi ntazi ibisubizo byayo kuza kumbwira nayo? Ibyo ni ugukura. Kuvuga makeya no kuvuga menshi ni byiza, ariko byose bikwiriye kungana n'umwanya w'ikiganiro mufitanye uko kingana. Kwizera ni iki? Kwizera si ugusenga amatwi, ahubwo kwizera ni ugusenga menshi, kuko umuntu waretse gusenga ngo yizere ntabwo aba yizeye, ahubwo umuntu wizeye ni usenga. Sinzi ko mvuze. Umuntu uretse gusenga ngo yizere ntabwo aba yizeye, ahubwo umuntu wizeye ni usenga. Nutareka gusenga, nuguma gusenga, niwe wizeye. Je simbara ko umuntu waretse gusenga ngo yizeye ngo aba yizeye. Gusenga ntikwimura kwizera. Kwizera ahubwo kurema gusenga. Mu yandi magambo, gusenga abandi ukarema kwizera. basengera icyifuzo akavuga ngo arizeye ko Imana igikoze. Umuntu wizeye arasenga, kandi umuntu usenze arizeye. Ikizere ajya ni Vice versa. Kimwe gisheza iki, kimwe kikaburira iki, ikindi kikagaburira. Ni nko kuvuga ngo umuntu uvuga ngo arizeye ni umusenzi, azasenga. Umuntu witwa ko ari umuntu usenga aza yizera. Ntawakora kimwe ngo areke ikindi. Ntawe ukora. Ni ukuvuga ngo gusenga kwimuye kwizera si ugusenga, kwizera kwimuye gusenga si ugusenga, si ukwizera. Nimba mfashe umwanya wo gusenga amasaha 6, ubundi umuntu uvuga ngo gusenga umwanya muto nimwe gutindamo uri ko kwizera aba yibeshye cyane. Wari uzi ko iyo umuntu afite yagiranye ubusabane n'Imana atazakenera kuva imbere yayo? Azakenera ngo kuvuga. Hari abagabo bazi papa tuzi gusenga, hari abagabo basenga bapfukama bagasenga amasaha 6 agashira apfukamye atarahaguruka. Umunsi umwe ngo babajije umugabo umwe w'umunyembaraga wo muri Tanzania ngo akaja mu ivugabutumwa, yashika ibitangaza bigakoreka bikomeye cyane, akagaruka yashika agasanga protocole yashashe, hajya protocole ubwacu ugasanga ko yashashe niko akimeze. Mu bice umunsi umwe baramubaza ati: "Uzi uryama?" Kuko yafashe ingo yakoze ikimenyetso test, ashiraho ikaramu hejuru y'amashuka yashashe. Iyi karamu nayikuraho ndamenya ko yaryamye, natayikuraho ndamenya ko atarimo kuryama. Ngo ashike nti asanga ya karamu yayirambitse kujya yayirambitse niko kimeze. Ngo cyaramubaza ati: "Uzi uryama?" Undi aramubwira ati: "Nzaryama kuva umunsi utangira ivugabutumwa hano, uko nza sasa niko nsanga hashashe, tuzi uhindura kugeza aho nijoro nakoze test, nzashiraho ikaramu." Ndavuga ngo nicyo kinyereka ko waryamye, wayikura hajya. Arangiza aramuhindukira, aramubwira ati: "Ngwino hano." Amubaza ijambo rikomeye, aramubaza ngo: "Ese biriya bitangaza urimo kubona biba bikoreka hariya, ziriya mpumyi na biriya bimuga bihaguruka bikagenda, bariya banyabyaha babihana ibyaha bakakira Umwami Yesu, utekereza ko ziriya mbaraga ziva he?" Ziva mu kuryama. Nuko uza ngasinzira, urazamura ipantaro gutya, amwereka amavi yiwe, ngo asanga ameze nka kujya kwa ihene. Kubera gupfukama. Kubera aramubwira ngo: "Ziriya mbaraga ziva udafashe ahangaha ngo washire hasi usenge, ntushobora gukora biriya bintu bingana kuriya." Haleluya! Haleluya. Nimba dukeneye gukora ibintu bikomeye mu gusenga, sibyo? Amen. Pfukama. Reka nanjye nongere mbisubire: nimba ukeneye kubona imbaraga z'ibitangaza, pfukama. Asante. Aya mavi yacu yabaye nk'aya umuntu asigaye yakoze hasi akaza akubita induru ngo arababaye. Abandi basenze bo ahubwo iyo adapfukamye azamujya. Twebwe twayapfukamisha ngo yaturiye. Ahubwo abandi ababigize ubuzima, iyo atayapfukamishije, iyo amaze iminsi ayashyira hasi ngo asenge, azamujya. Twebwe turi ari mu kutujya tutanapfukamye. Pfukama usenge Imana, bibe ubuzima, hanyuma ubone imbaraga z'ibitangaza bikoreka muri wowe. Haleluya, amen. Sinzi ko nshubije ikibazo wowe. Cyane. So, ntihakagire umuntu witwaza gusenga buke ngo arizeye, cyangwa ngo asenge cyane ngo ntiyizeye. Ah, ah. Gusenga kurema kwizera, kwizera kukarema gusenga. Kimwe kigaburira ikindi. Ariko turimo turiga gusenga guhesha kwizera gukomeye. Nitugera ahandi tuziga kwizera guhesha gusenga, nazo tuzi. Ariko turavuga gusenga guhesha umuntu kwizera kugafata ku rufatiro rwiza. Gusenga, isengesho rya buri munsi rirarikira Imana mu buzima bwawe, ryamara rikagufasha ndetse kugirana ubusabane bwimbitse nayo. Wari uzi ko uyu muntu asenga ndetse ariho agira kwizera, ariho agira Imana icyizere? Ni ukuvuga ngo gusenga amasengesho afashe ashikamye azaremera, azagirira umuntu icyizere. So dukwiriye gusenga. Iyo ni point ya kabiri. Si bavandimwe rero, nagira ngo dufate umwanya dusoze kuri iyi, dusoreze kuri iyi. Izindi zibiri cyangwa zitatu tuzaziganira ikindi gihe. Ariko kandi kubera umwanya nabwo n'abadukurikiranye, tuze kubareka baje no mu bindi bikorwa. Imana ibahe umugisha. Amen. Tugirire Imana icyizere, turemere Imana icyizere aho uri hose, mu kazi urimo, mu ihari urimo, mu buzima bwose bukuremereye, waba urwaye urembye uri mu bitaro, waba uri mu ntambara ikomeye zimeze zite, waba ubuze icyerekezo cy'ejo, waba uri mu bukene bungana gute, waba uri mu bukire, fata ubuzima bwawe bwubake ku rufatiro rwo kugira Imana icyizere, kuko Imana iyo wayigiriye icyizere izigaturana nawe. Nimara utera intambwe ya kabiri, wubaka ubuzima ku rufatiro rwo gusenga, ko kuganira n'Imana, kurema kwizera, kugira ngo kwizera kwawe gufate icyerekezo cyiza. Murakoze cyane. Urakoze cyane Byishimo. By'ukuri turafashijwe uhereye kuri twe turi kumwe muri iki cyicaro, kandi n'abadukurikiranye, by'ukuri ndizera ko namwe mufashijwe. Icyo twavuga ni kimwe: turagushimiye, urakoze. Asante sana. Kandi Imana iguhe umugisha. Murakoze namwe. Kandi namwe abadukurikiranye tubasabiye umugisha, twongera kubabwira ati inkunga yanyu ya subscribe, share, like ndetse na comments, n'uwagira ikindi kibazo ku byerekeranye n'izi nyigisho, rwose mwabinotinga hasi muri comment. Ubutaha twazagaruka tukabashyiriraho ibisubizo by'ibyo bibazo, ndetse tukanasoma n'izo comment zo kudushyigikira. Murakoze cyane, turabakunda kandi turabazirikanye. Imana ibahe umugisha. Dusoza, reka tumuhe umwanya n'ubundi adusengere, asabe umugisha ku bakurikiranye no kuri iki cyicaro twabayemo. Turangiza, karibu. Turagushimiye Mwami Yesu, dushimiye ku ijambo ryiza ryubatse imitima y'abantu, ndetse rigakomeza natwe abarimo bariganira. Ntacyo twutanga uretse kuvuga ngo icyubahiro kibe icyawe, kandi nawe no kuko ni icyawe Mana. Hanyuma turasabira imitima yatewemo iri jambo kugira ngo yeremo imbuto, n'abandi bazosomaho n'abaryumvishe bakomezwe. Abari mu bibazo bikomeye, Mwami Yesu, imbaraga y'Umwuka bari batabare. Dusabiye ndetse abashobora kuba bari mu buzima bukakaye bukomeye, ubuzima bw'indwara, ubuzima bw'intambara, ubuzima bubaremereye. Imbaraga yawe ikomeye, Mwuka Wera, ukuboko kwawe gukora ku buzima bw'umuntu bugahembuka bugakira. Uramburire abo bantu bose ikiganza Yesu, kugira ngo ubuzima bwabo bwongere bufate icyerekezo gituma baremerwa amashimwe yo mu mitima. Ndabizi yuko ubuzima iyo bubabaye, abantu baza biganyira, abantu bagasa n'abatakaje kwizera muri bo. Ariko kandi hari imbaraga zikomeye wavuze ko zizakurikirana n'abizera ndetse n'abahagurutse mu murimo wawe. Reka imbaraga y'Umwami Yesu, imbaraga ikomeye ikora umurimo ukomeye ku buzima bwabo, hanyuma bazaze batanga amashimwe, dukomeze dushimire izina ryawe rikomeye, Mwami wacu. Amen. Amen.